Inzozi z'umuntu w'umukene. Hari umugabo wari umukene atunzwe no kwikorera imizigo, bakamwita umudeyideyi. Umunsi umwe ari mu nzira yikoreye, aza kunanirwa aratura, maze aricara ngo aruhuke. Uko yicaye asinzirira aho, maze ararota. Mu nzozi ze asubira mu by'imibereho ye, ukuntu yakoraga ataruhuka kandi ntagire ikimutunga gihagije. Muri uwo mwanya hagoboka umwana w'umusore, maze aramubwira ati: "Numvise amaganya yawe nsanga ubabaye cyane, none unsabe icyo ushaka cyose." Umugabo kubera ubutindi yari afite amusubiza atabanje gutekereza ati: "Nyagasani, ndagusaba ngo ikintu cyose nkoraho cyose kijye gihinduka zahabu." Umusore aramusubiza ati: "Nagize ngo uransaba ikintu gifite akamaro, none nicyo unsabye? Cyakora kuko ari cyo ushaka, ngaho bibe uko ubyifuza." Amaze kuvuga atyo arazimira. Nuko umugabo ashaka kureba ko ibyo wa musore amaze kumubwira ari byo, afata ingata ngo yikorere umutwaro, ingata ihinduka zahabu. Agiye kureba asanga n'ibyo yikoreye byose byahindutse zahabu nsa. Mbega ibyishimo! Umugabo asimbukira hejuru maze ati: "Hahandi hehe no kuzongera kuba umukene no kwirirwa nkora! Kuva ubu nzajya ndya icyo nshaka cyose, nywa inzoga nshatse yose, ariko cyane cyane iy'ubuki. Hehe n'ubutindi, kandi sinzongera no kunywa amazi ukundi." Hashize akanya afata impamba yari yitwaje ngo asezere ku butindi, agifata igijumba ngo agitamire, abona gihindutse zahabu. Yitabaje amazi ngo asome, yasoma akabona amazi ntazi, kuko nayo yari yamaze guhinduka zahabu. Umugabo biramushobera, niko kuvuga ati: "Ndabigenza nte? Umuntu ashobora kubeshwaho n'amabuye? Ko nduzi ndya ngasanga ibintu byose byabaye amabuye, nanywa amazi ngasanga ni kwa kundi. Ntabwo nikoreye irya kabara? Iyaba nari mbonye uwo nihereye izahabu yose, akanyisubiriza ibijumba n'amazi byanjye najyaga. Mbaye nka wa wundi ngo wabonye isha itamba agata n'urwo yari yambaye. Nagatangaye data, uwo muntu wangiriye impuhwe, ntiwari umugisha, wari rugurumira." Nuko akiri muri ibyo ariko atarabona umusubiza, arakanguka maze asanga yarotaga. Ati: "Mbega amahirwe! Bya bindi byose ni inzozi. Imana irakarama, sinzongera kurarikira ibyo ntashoboye kubona, ahubwo nzatungwa na duke twanjye."